Wayiteye. Ese ni ukuvuga ngo icyo amatungo? Aha. Ntabwo natera urwo ruhu rwawe. Aha. Iyo ngurishije. Iriya nyana y'imbwa nirangiza ijya ishaka kundengera. Ubu ngubu ngiye he? Ngiye mu buyobozi, niho ngiye ubu, niho ngiye ubu tuvugana, ubu tuvugana. Niyo mpamvu watanye gutya. Byihorere ahubwo we, nkoko niyo ngoma we, niyo ngoma, byihorere, niho ngiye. Ariko wa mugabo, wa mubyeyi wo mu by'Imana wabyaye umwana ufite ibya rimwe, uramuzi? Nyakugarurije iwawe bakamujyana amageragere yo kabura inka yapfushije indi mu masengesho ya saa 1, ashaka kunjyana isambu yanjye gutya. Ariko muyobo wajya utekereza. Nyana y'imbwa nyagupfa nijoro ngo ushake kumburanya isambu yanjye sha. Koko biba bintu byavamo mpamo y'Imana, njye ntayo namuha nyakubona imyambi ko mukabona imyambi. Iki? Hmm? Iki? Ndakubaza. Nyumvira imugandagaswe ngo ni data. Iki sha? Eh? Iyo wifashe ugasuzugura siko bene ako kageni wambesire. None se we ntabwo uri guhutera imyenda? Ndakubaza, hari iyo wateye? Hmm? Ariko ni data wayiteye. Ariko se ni ukuvuga ngo icyo amacuho ntabwo natera urwo ruhu rwawe se? Aha. Iyo ngurishije ntabwo nza nkaguhahira nyakubona. Izo ni imvi ziri kugutera umunani. Bibaho cucu gusa ubu uri kujya umenyera sha. Ubwo rero papa yari azi yuko agiye kunkubita. Sha, ngiye no kuyirira idiho kaniru. Juju be that. Anya nayo indi iciye hera, iciye hasi cyangwa? Naheza hisi n'ubundi uragera kuntwara isambu yanjye, nacyo nanjye nzajya nihimura ku myembe yawe, nzajya nihimura ku myembe yawe. Siko ndiko nagashize cyangwa nsubire kujya nsubire nje guca kandi, ariko ntacyo kambanze mpere ku muyobozi, kampere ku muyobozi. Nayo indi iracitseho gacika mano. Meze bite wa mugabo? Byihoreye umuhungu wanjye, amakuru se y'iminsi? Ni meza. Ndi kubona ubyambariye. Ntubibona se? Ndi kubona uryoshye, ndi kubona uryoshye sha, umva. Mbese ko watanye ugiye hehe kaka? Byihorere, mfite ikibazo gikomeye cyane. Meze gite? Reba uriya muturanyi wanjye witwa ngo ni Susuri, tumuzi se? Umureba Ndamuzi. utuye hariya hepfo hariya mu kabande. Turi gupfa isambu sha. Mu buhe buryo se? Byihorere. Njyewe banyihera isambu, njyewe nusuri bampa isambu. Iriya nyana y'imbwa nirangiza ijya ishaka kundengerera. Ubu ngubu ngiye he? Ngiye mu buyobozi, niho ngiye. Ubuyobozi. Niho ngiye ubu, niho ngiye ubu Ubu tuvugana, tuvugana. ubu tuvugana. Niyo mpamvu watanye gutya. Byihorere ahubwo we, nkoko niyo ngoma we, niyo ngoma, byihorere, niho ngiye. Ngaho gerayo amahoro, urwo rubanza nanjye uzantumire. Oya, ugomba kuhaba, urabizi ko uri umuhungu wanjye wowe, Eh. uri umuhungu wanjye, ugomba kuba uhari, ugomba kuba uhari. Ntacyo turahuza, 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 turahuza ntarebe. Nibwo nyikiva aka kandi nibwo mfunze, nari nagize akazi kenshi, ariko ndamanutse hari utuntu ngiye kureba hano hepfo. Akazi kari kambanye kenshi cyane cyane pe, ariko noneho turareba ukuntu tubyigaho nareka. Umva muyobozi, umva muyobozi, oya garuka, garuka, ni ukuri ndagushaka. Ni ibiki Ndagushaka. se? Ndagushaka. Ibiki Ndagushaka. se byagenze bite? Ariko se nusuri we, ko mbona wizinguye nk'imizingo y'imbaga yabuze abaguzi, kuveho? Ihore muyobozi, duhuye nagushakaga, mfite ikibazo gikomeye cyane. Reba uriya mugabo witwa Nusuri, turi gupfa isambu, ashaka kuntwara isambu yo gatwara imbeba mu menyo. Urimo satani. Ariko si iyo sambu ashaka kuyitwara ute kandi isambu ari iyawe? Ashaka kuyijyana ati? Ba nkubwire rero muyobozi, isambu ashaka gutwara nayihawe na mukuru we akibina, urukumva? None yayimpaye kibino ngo nanjye njye nyihingamo, basi ngire n'akantu nyine mbona nihera abana. None se niba ari kurwanira isambu ya mukuru we, ubwo urumva atari kurwanira, ni nk'aho ari mukuru we, ni bunini nk'aho ari we. Ariko se ku buryo yampohotera kuriya? Isambu ni iya mukuru we. Aya ntabwo mbyumva ngo kurwanira ibya mwene wabo. Nyakugarurirwa iwawe bakamujyana amageragere, yo kabura inka yapfushije indi mu masengesho ya saa moya. Ushaka kunjyana isambu yanjye gute? Ariko muyobo wajya utekereza. Are you playing? Arabigarura se? Iriya mbwa igira iki? Kari uko mukuru we yabaye abimuhaye ngo abicunge, ugeze ngo n'urwara rwo kwishima ararugira, ntarwo agira. Turashize. Ese ko numva amagambo ko gafite karwanira ibintu kabirwanira, burya nawe ubwo ari n'ibyago? Uzi ubushagaga kaba gafite sha na mukaka kanze kurekura, ariko byihorere muyobozi, uhari urahari. Umunwa yagiraga nagira ngo byose bya, ahubwo byose ni ibye. Oya, ntabwo ari ibyo, ntabwo ari ibyo, aho sambu menga. Nta kintu agira. Nta cyahese n'urwo rwo kwishima ntarwo agira, mudugu, ntarwo agira. Kabaye. Hasi ubundi ko twizingiye mu magambo, uri kunshakira ikintu su mbonye do urankura ubese, dore ngeze aha ngaha, uri kunshakira iki? Mva nkubwire rero muyobozi, ikintu nagushakiraga, nshaka ko umesha isambu yanjye ukanayiyamira irambwa ngo ni nusuri, yo kagora mu mugongo agasanga yacitsemo uduce nka 400. Urimo satani. Ese iyo sambu ndayiguhesha nte, kandi numva ngo nawe ibyangombwa ntabyo ufite, biragenda bite? Oya, ni ukuri mfite urupapuro nasigiwe na mukuru, urukumva? Iyo sambu yavuze yuko ayimpaye, urukumva? Uwo mukuru we anyandikira urwandiko ambwira yuko nta wundi muntu ugomba gutwara iyo sambu. None rero nagiraga ngo wowe umfashe tugende tujye kureba uwo nusuri, niturangiza nzane urwo rupapuro ruraba ruhari nawe bigaragara yuko yampaye isambu. Nta ribi, ngaho reka hangeze nyine tubyigeho, duhite turebe ukuntu tubigenza. Reba rwose muyobozi, n'ahangaha hahoze ari mu kwanjye. Aha ahangaha uri kubona ko ibigori, uri kubona hano hahoze ari mu kwanjye, hateranyijeho n'aho ngaho ha mukuru we. Ibigori se niwe wabisaruye? Oya, ibi nabyo oya, ntabwo ari we wabisaruye da, ibi ngibi ni njye wabisaruye, ni njye wabisaruye. Ahubwo aho turi gupfa ni hariya hepfo mu kagezi, hariya hepfo. Tugere, tugere. Tugere, tugere. Muyobo, dore turahageze, dore iyi yose ni imbuga yiwe, dore atuye hariya, ariko tugere tumurebe. Ngaha rwose, ngaha. Susu, sohoka. Uri kunshiraho inzu yawe, bite byawe? Uri kunshiraho inzu? Gusohoka nyamata bwagamwe. Bite byawe ahubwo? Uyu muri kumwe? Ni umuyobozi. Ntabwo nzi sha. Ese niwe mudugudu? Komera cyane. Dore bwa bujyanja kagira, reba uburyo kari kwivuga. Aho ubundi se? Uko usohotse se ko atari kuri kumvugisha? Oya da. Erega uyu mugabo arimo aranyiyenzaho umudugudu, kandi ubu wasanga aje ngo aje kurega. Ntakurega, ntakurega. Urifashe ujya kurega? Ntakurega. Wowe arega isambu yanjye. Ntakurega, iriya sambu ni iyawe. Umubwira uzi n'ikindi? Iki nzi? Wambwira ibyo washaka. None se papa, hano baje mu Ushaka ngo bashaka kundira isambu mwa. Dore Ya isambu yawe. Dore ya nyangufi, kandi mwese nimutana n'ubugoryi bwese mugira. Mutana Aba ari n'ubugoryi. icyabyaye iki ngiki, aba ari iki ngiki byose. Reba, reba. Umutinya n'umuyobozi sha. Yenda muyobozi, yego, nako kantu. Shase yambaye ishati. Cyane ni icyahera, buriya siko n'imbwa yabwaguye, kandi iyo mbwa ntizi ko yabwaguye. Ubwo icyo kibwana ninde? Kuva mu bantu. Bonga hano mumbwire rata abayobozi. Turivuganire. Bwangiye rero nje ahangaha kumva ikibazo cyawe mufitanye na Nusuri cyo gufite Yego ibintu rwose. by'imirima. Yego rwose muyobozi. Urabona ukuntu aba yihagazeho nk'uri kumenya mukuru. Ngo wagiye urarega wumva nta n'isoni ufite. Isoni se ziki? Isoni ni umwanda, bro. Icyo wanshakiraga uri kumwe na Nusuru. Wananutse ubwonko bugasuka kameze nk'ifi barobye yabura. Bamubwira wa mugabo, ndakwiyamye, ndakwiyamye, mpa amahoro. Ubu koko nunabona ko nanakubyaye, ntabwo uri kubona ko ungana na so wa so? Ibyo se bivuze iki? Avuga idahiye uyirisha uburozi wa mbere. Ariko mwa bagabo mwe muri gupfa iki mu by'ukuri? Sanga akagabo se gafite isura wagira ngo ihoze igikoma. Ubundi kaba kanshakayo. Ndakwiyamye wa mugabo, ndakwiyamye, umpa amahoro. Bamubwire rero. Mpa amahoro, mpa amahoro. Ceceka aho ngaho, uceceka aho ngaho. Wareba igihe wampereyera, kandi ubugabo butoya n'ubundi mujya mutana n'amagambo, ndabizi uri ntagara n'ubundi. Gabanya ubwo bugambo bwawe nusu, gabanya tutiziriye. Ceceka nawe, tugiye kwiga ku kibazo cyatuzanye ahangaha, mugabanye amagambo mwese. Si imbwa ngo ni nusuri se? Imbwa ninde? Imbwa ni Mutangiye. N'imbwa Oya. ya soya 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 soya. Rero tugiye kubikemura, wowe ugiye kudushakira ahantu tuba twicaye nyine, hano si iwawe, kugira ngo twige kuri kino kibazo neza tumeze neza. Ingegera igire kundegana naye ntacyo. Sohora ibyo, sohora sha, sohora Ko ibyo, sha sohora. nyabuturi we. Turashize. Kabire nyabuturi yanjye yizane. No. Ko sha. Gira vuba. We. Gira vuba. Zana ameza hano sha. Zana ameza hano. Gira vuba vuba. Cyara kiri mu bikira. Fungura sha. Njye gusanga Gasasira na Sirasi basangira isugi saa 9 z'amanywa, uri kumbaza icyo waretse kumbyiga, eh? Eh, ndakubyiga se ni uwuhe mubiri? Umubiri umeze nk'urudodo bakubishije umugondo w'umukurambere wa so nturi kwita umubiri. Ariko se mwabagabo, mwaretse tugakomeza urubanza cyangwa mukambwira nk'igihe nanjye mba mfite akazi kenshi? Umva rwose muyobozi, ntabwo byongera uretse ko ari iyi mbwa ngo ni susura iba intangiye. Imbwa ni so wa so sha, tongera kuntuka. Ariko wa mugabo we, wa mubyeyi wo mu by'Imana wabyaye umwana ufite ibya rimwe, uramuzi? Eh, wa mubyeyi wabyirukanye umubyibuho ubyibushye nka mubyara wa byano se niwe uri kumbwira? Uwo nguwo se, uwo ni nyina. Uvuze ngo iki sha? Ngo uwo ni mama? Niwe nyina. Ariko susu, iki cyana cyawe wajya ugihubure, wajya ugihubure. Ahubwo warareze. Utabeshye. Umuntu ungana ugeze nawe kuba nkubyaye uriya ni umwuzukuru. Yakubaza Akanyubahuka njyewe. Umuntu ungana nawe Akanyubahuka. wakabera uko uburana n'umwana ungana gutya. Ni akabwerabwera. Kabaye. Ariko mwabagabo mwe, murarekanye muri ikibazo cyanyu cyanjye nigende. Yego, muyobozi. Harya ubwo ngubwo ngo mwebwe muri gupfa iki? Isambu. Umurima. Ko mu rubi. Muje kumbwira ibibazo byanyu ngo mukemure cyanjye muje kuntera ibibazo? Ahubwo munchallenginga, ibintu muri kuvuga ntabwo biri kumvikana. Noneho ndi kumva mutangiye kuncanga. Ngiye guhera ruhande mbaza umuntu wese ikibazo afite. Twagiye, wowe ufite ikihe kibazo? Njye muyobozi navuze isambu, ariko susuri yavuze ngo ni akayuzi ko mu rubibi yo kabiri furo mu bintu byakoreshejwe bafindura ubufindo. Uvuga ko ari akayuzi ko mu rubibi ushingiye kuki? Ese wowe ko wavuze ko ari akayuzi ko mu rubibi kandi ngenzi ko ari umurimo? Impamvu mvuga ko ari akayuzi ko mu rubibi ni uko andengera, kandi ibyangombwa ari byo ubifite kuba wanjye. Harya wowe peti, wowe wavuze ngo iki? Umurima. Ceceka wowe, uceceke sha. Wowe ntabwo urakura, ubundi wowe uza mu nama? Wowe ntabwo urakura, ntabwo urageza imyaka yo kujya mu nama. Ariko naje kumva ibya papa kugira ngo mutamurengera, ubwo se ubwo nazabaho ne mubijyanye? Ambo, reka rero twinjire mu kibazo nyine cyo kumenya nyir'isambu. Aha wowe rero tugiye guhera kuri wowe. Ni ikihe cyemeza yuko isambu ari iyawe? Bwana muyobozi, impamvu muri kuvuga ko isambu ari iyanjye, ibyangombwa ari kuvuga afite biri mu mazina ya mukuru we, kuko isambu nayihawe na mukuru we. Igihamya ni iki? Igihamya ndagifite. Ufite igihamya? Ngaho cyereka umuyobozi, kimwereke se. Ari kumbwira ngo nkizane. Dore ngo rwa rupapuro nakubwiye kare, rwa rupapuro mukuru we yanyandikiye. Is it forever? Iyo ni impapirano, ntabwo ibyo ngemera. Ufite iyawe? Kabisa. Gikize sha, wakoreye mu ikote. Kiri mu nzu. Iyo ntukizane ikote. Umuyobozi, dore ngiki. Ibibazo ndabikemura ko ndi umuyobozi. Ibi ndabireba mu kanya. Urwandiko rero, niba ari n'urwandiko rero, niba ari igipapuro cy'ubutaka, kiremeza yuko nta wundi uzakwaka umurima atari nyirabyo. Si ibyo ndavuga, si ibyo namubwiye. Erega nakubwiye kuva kare, uyu mugabo ni uko bamuhaye kubimucunga, ntabwo ari ibyo. Uru rupapuro nirwo rwerekana yuko nyine nta wundi uzabikwaka atari nyir'isambu. Muyobozi. Reka mbanze njye kunyara, ndahita ngaruka tubitunganye neza. Muyobo, burya nawe uranyara? Uyu mwana ra gisa n'ijya utanyara, ah, ahubwo umenya nanabinyaye. It was at this moment he knew. Ndimamagaye se? Reka nanjye nitabe telefone abisha n'inzira, nitabe telefone. Amaye nka data, aba bagabo se ko bose bikuye bakagenda ni ubuhoro? Kandi ibintu ndi kubikemanga, ibintu ndimo ndabikemanga. Nose hari akantu nshaka ko tuvugana. Ni ukuvuga ngo ntabwo nshaka kuriya ngegera ngo ni nusuri injyane ibisambu. Turashize. Nta kuntu twabigenza? Mumu man. Ah, nawe arabyumva nyine, tugahita tubibaradinga, ntabwo ubizi? Are you playing? Nyine nawe urebe ukuntu bigenda, nashake irangegera izagenda irege mu zindi nzego, nzara ukuntu isobanura ke cyane ko umufuka ndawufite, nawe nzajya ndeba ukuntu mbigenza. Umuntu ufite Kabaye. amafaranga nta kintu yabura. Wowe binkorere, nindagiza nawe nzabigukorera fresh. Ngiye kugukemura ikibazo, ariko ntuzaninde. Uri kumuha ruswa? Ninde utanga ruswa? Urukoma ruswa wakwemeye ko watsinzwe ku neza ugatanga isambu. Urandebera abantu babaga mu mugatinyuka mugahanahana ruswa, uziko najya no kubareba. Aha. It was at this Gica moment amahirwe he knew. ntibibura, aya ngaya yo ndayahomba. Hello guys, nshimiye wowe wakanze subscribe kuri ino YouTube channel. Nawe tubanye ubwa mbere, ndagushishikariza gukanda subscribe kuri iyi YouTube channel kugira ngo hatagira igikorwa na kimwe kigucika. Ciao ciao.